Mbahaye ikaze rero nanone kuri iyi episode. Mbahaye ikaze rero kandi nshimira wowe rwose ubasha kutwereka kudukurikira utwandikira muri comment zanyu zose ndazisoma mbasha kuzibona. Wowe ukora subscribe reka nkubwire ngo uri umuntu w'agaciro cyane, uri umunyeshuri wiyandikishije. Niba rero utarakanda subscribe umenye kuri kwiga nyuma y'ishuri ntabwo uriyandikisha, iyandikishe wige, yandikishe wige. Nanjye mfite umuhate wo kubigisha kandi mujye mumbwira byose ibyo ntafite umenza mbashakira ababindusha bazi babigishe. Kandi namwe icyo mbasaba ni inkunga yanyu gusa mu bisharinge, ikindi mutera like n'ama comment, tukomezanye muri iri shuri tubashe kwiga twungurana ubumenyi, turebe ko twashaka amafaranga hasi hejuru. Nago byoroshye murabizi kandi ko nicyo kintu cy'ingenzi. Udafite amafaranga rwose urabizi ko ubuzima buba butari kugenda neza, buba bucumbagira mu bundi buryo. Noneho twakomeje, narimaje kubereka amareya. Aya mareya rero nihuza, urabona abafite akantu kameze nk'akajisho, iyo uje ukagafunga ubwo iyo foto ntabwo ukeneye kuyibona, ariko ntibivuze ko ivuyemo, yongeye ukakandaho iragaruka. N'aka kajisho murakabona ahangaha, iyo ukakanzeho ubwo ntabwo ushaka kuyibona, hari ukuntu ushobora kuba zishyizemo ari nyinshi ukabona zimwe ziri guhekerana zirimo kubuza kwaranja izo wari ufite murero, ukanda kuzo ushaka kuba uhayidinze ukabuzihishe, noneho ukabanza ugakora izo ukaranjinga izo ngizo, izindi ukaza kuzikanda ukareba aho ziri nazo ukazizana. Ikindi reya zikadufasha kuba wakandaho nk'uko nguko ku ifoto ugahita uyibona kugira ngo bikorohere, ugahita uyaranjinga cyangwa se ugahita ugira icyo uyikoraho. Buri foto ugiye gukoraho rero ni ngombwa ko ubanza kwemeza ko ariyo ugiye gukoraho kugira ngo ugire icyo uyikoraho. Aka kantu muri kubona rero kari kujyaho kaba gafite utu tuntu navuga ko tumeze nk'utudomo cyangwa udupuwe kuri buri nguni na buri ruhande, muri kuhabona ahangaha. Ako ngako kaba niko ahangaha show transformation control, transformer control. Ahangaha uraza ukakemezaho uku, ukavuga ubu wagakuyeho uku nguku ku yindi foto. Urabona iyo nakemeza yose none nagakuyeho, nubwo nagaruka kuri ya mareya ntabwo nshobora kukabona, ntabwo byakunda. Ubwo ukemezaho nifunga Photoshop ukabona nturi kubibona, uraza ukakemezaho. Iyo ukemejeho rero nibwo ubonye bwa burenganzira bwo kuba ifoto ubona twa tudomo tugufasha kuba wayigira nini ukayigira nto, ukajya ugenda uyizuminga cyangwa se ukaba wabasha kuyikontorora muri ubu buryo nk'ibi mureba ndimo ndakora. Ibi byose ndizera rero birimo kugenda byumvikana gake gake, ibintu biri kugenda byinjiramo. Aho mutumva mbibutsa yuko rwose jya umbwira nicyo mbereye aha, nicyo cyanzanye ngo nkufashe twungurane ibitekerezo tubashe gutera imbere. Ifoto yacu rero ndimo kugenda nyaranjinga ariko nkasiga wa mweru hejuru, kakeru mwabonye kagenda gasagukaho ahagana hejuru. Nkaho ureba ibiri gushaka gusumbana naho mba ndimo okay. Naho ubushobora kugenda ubikontorora ukahita wemeza hariya. Ibyo ukoze byose nakubwiye ngo ubyemeza hariya hejuru. Utabyemeje hariya hejuru ubwo wabikura hehe? Aha bari ikibazo. Urabona maje guhuza ya mafoto yacu ko yari hano hejuru, muri kubibona. Noneho tugiye kuzana ya yandi yari hasi kuri ya foto yacu. Nongere mbibutse mbereke ya cover tugiye gukora. Ya cover yacu tugiye gukora iri hehe? Iri kuri desktop. Ngiyi hano ifoto turi gukora ni iyi ngiyi. Tumaje kujyanya amafoto abiri, iyi ngiyi duhereye kuri iyi dusetinzeho n'iyi ngiyi mwabibonye. Noneho rero ngiye gushyiraho n'aya mafoto yo hasi. Okay, twagiye rero. Noneho ngaruke gushaka hahandi nasize ya mafoto yacu. Nasize muri picture, ndahageze naho. Noneho iyindi foto iriho ni iyi ngiyi, ni iyi foto. Okay, nayo urabona nyizanye hano, mpite nyimanura nayo nyizane hano hasi, nyizane hano hasi hafi ahangaha. Naho nibuka gusiga wa mweru hasi, noneho nemeze. Murabona ko uyu mweru ikintu kiri kumfasha kuwusetinga neza bikanyuhera cyangwa bikankundira nuko ndi gushingira kuri ya mirongo, yacu dufite andi hejuru.
noneho tugaruke nzane n'izindi foto nanone. Harimo n'iyi foto. Okay, iyi nayo irimo, nayo tuyizane, ni nayo yabanzaga ari hagana hasi. Nayo nabiberetse bya bindi byo kuba ifoto wayimura ko ukanda ibumoso bwawe kuri suri ufite, wamara gukanda ibumoso bwawe none ifoto ukabasha kuyimuvinga, ukabasha kugumishaho, ukanda ukagumishaho ukamuvinga suri yawe. Iyo muvinze suri yawe wakanze ibumoso bwawe wagumishijeho, ifoto ushobora kuyikontorora ukayishyira aho ushaka kuyishyira ku buryo bukoroheye cyane. Muri kubibona twifoto zacu ziri kujyaho, kongera ukemeza ko ariho hari yawe wemeje ko ugomba kuyishyira cyangwa wahisemo. Nzane iyindi nanone. Okay, indi foto nanone nzanye ni iyi ngiyi, nayo murayibona. Iyo rero iraza kugorana, iraza kutugora, ariko reka turebe kiri bujyeho kuko yo irahagaze, izindi zari zitambitse, ariko nayo birashoboka cyane ko ijyaho. Okay, nayo yagiyeho, muri kuyibona. Noneho tuzane n'iyi foto nayo yari iriho, iyi nayo tuyishyireho, nayo tuyizane. Byose ni kwa kundi ya formule n'imwe, nta kindi ndi gukoraho, nta kindi gishyashya ndimo nongeraho, ahubwo ni bya bindi nkirimo gukora cyangwa se gukoresha. Ntimugire ngo rero hari ibindi bishyashya nongeyemo. Murabibona ko ari za foto arizo turimo kuza dushyiraho. Urabona ko hano hasigayemo umwanya. Aha dushaka tudashatse kuzuminga amafoto yacu, dushobora kuba twakongeramo n'izindi foto twebwe tubishatse bigakunda, noneho tukarushaho. Urugero wenda nshobora kuza nkongeramo nk'iyi foto nayo bigakunda. Kuweho iyo urimo urakora design ugerageza kureba weho ukita cyane kumenya ngo niki nshaka ubundi. Ese icyo nshaka kigomba kuza kuba kigaragara gute mu maso y'abakibona? Ese icyo nshaka ndasabwa iki kugira ngo kize kuba kimeze uko mbishaka? Ibyo bitekerezo byawe rero nuko wabicreatinze nibyo uza gushyira mu bikorwa muri Photoshop, ukabyaranjinga cyo kabyestaramo bitewe nuko ubona n'ibitekerezo byawe uko wumva ibintu ubikeneye cyangwa se ushaka ko biri buze kuba bigaragara. Urumva amahitamo hano aba ari ayawe rero yo kuba wakora ikintu mu buryo wumva wowe ugishakamo cyangwa se ukeneye kigomba kuza kuba kimeze. Urabona hano twigutema kandi gafoto birakunze, kandi naho urabona ko birasa neza cyane. Nta kindi kintu rero nigeze nkora, nta kindi kidasanzwe, ni bya bindi. Igikurikiye rero nukuba izi foto twazigira noir blanc, twazigira umukara. Izi ziri hano hasi tukazima iyi kara, zino zo hejuru nizo twabonye zisigara zifite kara, izi zo iyo ugasanga iyo tukayima kara ikaba noir blanc. Nibyo tugiye gukora. Ibyo rero uraza buri foto ukayikirikaho cyangwa ukareba hano muri ya mareye ukareba ngo ifoto ni iyihe. Naberetse ko ugenda uyikora ifoto ikagenda ijyaho akaziga, ukagenda ubasha kumenya ngo ni iyihe. Ibyo ni ibintu mubona. Urabona ko buri foto ukoze igenda izaho kano tuntu turiho tuno dupuwe. Reka duhere kuri iyi ngiyi. Ubu bwamaje kujyaho kano gapuwe rero, igikurikiye nuko nza ahangaha muri filter, muri file. Muri file nayo nyitanje n'iyi filter yo ngiyi hano. Uza hano muri filter, muri file plutôt, sinzi mpamvu filter ngiyemo cyane, ariko naho hakorerwamo utuntu twinshi kabisa muri Photoshop, niyo mpamvu ubwo mba nayikunze cyane. Aha rero muri filter niho tugiye. Urabona ahaho muri filter tuhaza tuje gusevinga ndetse no kubindi dushobora kuba twashyiramo ndetse no guprintinga. Aha muri edit rero naho hari ibindi biza tugakorerwamo amakopi ndetse na paste n'ibindi bigiye bitandukanye. Aha rero muri image niho tuza gushyira amakara no kuba twagira ibyo duhindura ku ifoto yacu, ari naho tugiye kurebera kuba twaza tukahakura ya black noir blanc yacu kugira ngo tuhindure ngiri yaho yari iri. Ubwo naha tukahita tuza twashaka tukemeza. Urabona ko isi hinduka black. Ahandi zira birimo kumvikana. N'izindi rero nazo zose tukazigira black kuko ariko twabihisemo tukabikora ahangaha. Urabona kwanditse black and white. Mbabwira ngo rero dukomeze mu yindi episode ikurikiye turebe noneho ukuntu bandikaho nabyo.